Iki ngenda mufite umwavoka wanjye, nakubwiye ko nta wundi muntu uri bumvugire. Njye mfite umwavoka wanjye, njye baza umwavoka wanjye, urumva arabisobanura neza, sibyo? Zana umwavoka turebe. Oya. Sawa, cyakoze ndumiwe pe. Umwavoka ni uyu nguyu pe. Njye ndumiwe. None se uyu ni umwavoka? Uyu niwe mwavoka ujya unabona. Ah, none se bimeze bite be? Bimeze neza. Urakomeye? Yego. Ah, sha, tuburanye hashize igihe. Uzi ko wanyanze? Ah, ntabwo nakwanga n'ubuzima bw'i Kigali wa muntu we. Ubuzima bw'i Kigali buba bumeze nabi. Umuntu utetse, yego. Reba, mba ntetse udushyimbo nyine, mba mbona ibintu byambanye ibibazo. Yego, aha. Wagize ngo si ikibazo wa muntu, ariko sha nari ngukumbuye. Koko se, ariko chéri Ngukumbuye, nawe. ariko ibintu by'i Kigali umuntu aba yihugiyeho. Aha niko bigenda nyine. Noneho n'amazi ndabona nshiranye. Byo kuvoma. Reba, byihore, ntabwo nagukoresha chéri. Ariko ntacyo, kandi ibiceri by'i Kigali kubibona n'amazi. Ariko chéri nawe nuko. Byabaye danger wa muntu we, jya ubyihorera. Numva mu nda byanze kabisa, urabona ukajyana uwo mukasi kwera yo gutera umujama wanjye isafuriya yo bro. Ah. Imeze bite? Salamu bro. Waramutse neza. Ni amahoro. Mbona se ufite icyaha agiye kwinyasobora mwana? Ewana, ndabona yansuye, yatejemo. Ndabona ari sawa. Yatejemo rwose. Ese imeze bite? Ewana, ndaho ndakomeye. Ntacyo ndi gushaka. Yego. Kuje gutera isafuriya man mu muniga wanjye. Isafuriya ese ko nari nsigaranye isafuriya imwe yo gutekamo? Ndashaka Bro. guteka bya bijumba man, ubu tuvugana. Ubu nibwo ugiye kubiteka? Yego man. Warabitindije wari. Ukuri mbabarira kabisa. Usanga byarapfuye. Ah man. Man, urahita ukangarura ariko. Yewe, nubizi se ko man mpita nkozaho? Uhita ukangarura man, niko mfite konyine, ndashaka kugatekamo utuboga. Ntari umusaza. Sawa, akira ebana kabisa, ugire vuba ntaribi. Ntari. Reka Papa. nanjye mbe nganira n'iki kidebe cyanjye. Thank you bro. Sawa. Ndaho ndakomeye, ariko nakurangaranye, batayatwigiriye mu nzu, batayatwigiriye mu nzu. Nta kibazo. Turebe uko ibintu bimeze hano mu nzu, nta kibazo. Mana, umutipe we katanzaniya isafuriya man, imeze bite? Kandi njye yayitindanye man, sa yampinduye tu. Man, se imeze bite? Ah bro, imeze bite? Ça va man? Amahoro. Ni amahoro. Kwambihirije man. Iki se, man? Kitazanye kagasitafu. Kusi akahe man? Kagasitafu, isafuriya man. Ariko noneho naruzi man, ariko se reka mubwire, ariko warasaze. Abantu b'abagabo bazajya bivuga amasambu, abandi bivuga imodoka bafite, abandi bivuge buri kimwe. Ko twabanye henshi, igihe kari agasafuriya man. Nta safuriya mfite. Man, ko mbese nyine kandi man arakamuhaye. Ntabwo. Man, twabanye ahantu henshi man. Nta Bro, urabona man, urabona isafuriya yanjye man. Nta safuriya mfite. Man, ndatekera. Man, genda man, nta Ako safuriya. bro, Oya, so genda. nta kibazo man. Genda man, mujye mwivuga iby'abantu b'abagabo. Ndakurega abantu, ntabwo mbyemera. Ye baba we, ibi birakabije, ibishyimbo byanjye ntibyahira. Byahiye, ahubwo se ndateka mu kindi? Isafuriya yanjye nayitije umujyama ntayime, mwuka byarama. Ariko ndaza kumurega tu. Mwebo, mwaramutse neza. Yego. Nari mbazaniye ikirego rero. Kigenda gute? Natije isafuriya umuntu wanjye. Namubwira ngo aze kwingarurira, nawe aje kwinyaka ngo ayitekemo ibijumba. Dusezerana ko rwose ahita yigarura. None nagiye ejo bundi rwose arayinyima, aratsemba. Arambwira ngo nta safuriya namuhaye, mudugudu tubabarire rwose dukize, nawe ari hano turaturanye, ariko ndebe icyo ntekeramo rwose. Okay, njye ndumva ntabwo nagukiza wenyine, genda umuzane mubisubiremo, ubundi ufate umwanzuro. Muzane? Genda umuzane. Ariko se bite man? Urashaka icyo ubundi kumubona? Urumva. Oya, ni iki gihe? Yewe, umuyobozi arakuntumye, tugende rwose, ikirego ndanakigejeje ku muyobozi. Ikirego kimeze gute se? Kisafuriya yanjye naguhaye mama. Tugende, umuyobozi Ariko ubundi arakuntumye. isafuriya Umuyobozi arakuntumye. undusha ubushobozi. Nta kibazo. Nta kibazo. Tugende, umuyobozi Tugende, nta arakuntumye. kibazo. Tugende. Tugende, nta kibazo. Kirangiye rwose. Abantu b'iki gihe mwagiye. Mwaramutse muyobozi. Umuyobozi rero, nguyu wa wundi natije isafuriya yanjye rero, nakwibwirira. Isafuriya baje. We aragatizwa tuwarete, reka nkubwize ukuri, nta safuriya yigeze amara. Yewe, narayimuhaye pe, narayimuhaye. Yayimpaye? Narayimuhaye. Okay, ndumva ibyanyu ntabyo nzi. Reka, ufite abagabo b'imuhanga bahari? By'abagabo ndabafite rwose, ndabafite. Buriya barabeshya. Bafite abagabo, ngenda bafite. Bari hehe? Ngenda ajya Bari hehe? kubazana, nta kibazo. Ehe. Ngenda. Nimba ubafite, Ngenda azana genda ubazane. Ariko nawe azana abe. Nawe uzana abawe. Njyewe rwose isafuriya yanjye ntabwo nabyemera, ntabwo njyewe Gerageza kuzana nabyemera. abo bavoka banyu. Nze mfate umwanzuro. Uretse n'abavoka njye n'abagabo barahari bose. Genda ubazane. Arabeshya. Nta kibazo, ngenda ndajya kubazana rwose. Kandi uwo mfata ndamuca amande. Nta kibazo. Abo nagutumye baguhagarariye bari hehe? Umuyobozi rwose, abo wantumye njye nabazanye, dore ngaba barakwibwira uko byari, uko byagenze. Byabaye bahari? Bari bahari rwose, dore ngaba nabazanye. Njye ntabwo mbeshya, isafuriya yanjye rwose nabwiriwe mu We ndenganure. abo nagutumye baguhagarariye bari hehe? Umuyobozi rero, jyewe niyo nazanye umwavoka gusa, niwe numva umpagije, nta wundi muntu ngiye wamuhagarara, umwavoka wenyine, urumva? Kuko abo ngavuga bari abagabo. None se ko ari umugabo bagwane ni abagabo, cyangwa ubwo uketse babaye ari abagore? Ni abari bahari ariko babibonye. Nanjye mbwira nkwereke noneho umwavoka Bari wanjye. bahari. Bari bahari. Byagenze gute? Muyobozi rero, njye nabonye uyu mutipe aza kureba isafuriya kuri uyu musheri wanjye nari namusuye, nari mpari. Nari mpari, yaraje arayireba, anamusaba imbabazi. Yewe, ni nanjye wabaye kumufasha ngo ayimuhereze, ahubwo ukuntu yayimwimye nibyo bintu byanyobeye. Mwebwe biba mwe muhari? Twari duhari rwose, yaje kumutira isafuriya, nanjye nari mpari ndi kubyumva ndi mu nzu, amutakira cyane ngo agiye guteka ibijumba. Nanjye ibintu byanyobeye nuko atayimugaruriye, byaranyobeye rwose. Wowe byagenze gute? Uwo musore yaraje kuri botike ahantu nari ndi gucuruza, agura ibijumba, arangije arambwira ati: "Nyamara ibyo bijumba nta safuriya rwose yo kubitekamo mfite." Ndamubwira ati: "Wajya kwa Sekabanyana kariho bagira amasafuriya." Nuko arambwira ngo aragiye. Noneho mushubije mubajije ati: "Se isafuriya y'abandi kutayigarura?" Arambwira ngo we afite umwavoka ngo urenze nguwe nabikwibwirire rwose. Umwavoka wari he? Abavoka Ariko bari? njyewe reka nkubwire, ni ukuri numva n'andi magambo navuga, umwavoka wanjye ndamwizeye, ndamwizeye ku buryo utanabyumva, urumva? Aburanira abantu benshi bagatsinda, ntabwo wabyumva noneho, urumva? Aburanira abantu benshi bagatsinda, niyo waba unabeshya ashobora guhita abigaruramo neza. Turabibona, muzane. Ugatsinda. Muzane. Sibyo? Muzane turabibona. Njyewe muzane umwavoka. Uvuze n'uwo mwavoka. Akira, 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 akira rya wumve, akira rya wumve. Mujye mureka ibintu byo gukina, murimo abantu basanga baza Sawa, ntacyo. bavuga gusa. Sawa, cyakoze ndumiwe, ndumiwe pe. Umwavoka ni uwuhe? Njye ndumiwe, njye ndumiwe. None se Umwavoka ujya unavuga abantu benshi. Ariko mana yanjye, mana yanjye, wantabaye koko, mana yanjye, ibi ni ibiki koko? Uyu mwavoka niwe Uravuga iki? Uravuga iki? Urusha abavoka kuvuga? Uyu mwavoka araburanye neza. Muyobozi, kiza urubanza, kiza urubanza, ariko gitaramo. Umwavoka ni uyu nguyu utsinze. Umwavoka. Peti peti, urakoze sha, urakoze. Abantu twasangiye mu cyaro, none muhoze isoko yajyanye sha. Reka muyobo, natwe tukubaze. Sawa. Uyu mwavoka aravuga ngo arakubwira ngo isafuriya arayijyanye cyangwa ntiyayijyanye. Nimumbarize. Bitewe twebwe twakubwiye ibyabaye, uyu mwavoka Burya n'igikorwa n'ukuntu yabisobanura, yumvishije yuko cy'uko wabyumvise mu kanwa. Yumvishije yuko atsinze. Kuko uvuye mu kanwa. Iyo ni indambi, iyo ni indambi. Ariko abayobozi b'ubu mwabanyobeye none wadutumye abagabo nabazanye, n'abavoka nabazanye, ufunze iki kivoka ugiye kugenda n'uyu nguyu mwunganye abayobozi. Umwavoka ni uyu nguyu. Iyi ni voka barya, ntabwo ari voka iburana. Avoka ni abantu baza bakaburanira umuntu ibintu bimeze. None yakuzaniye voka, urimo urayirya ubusa, mutane mwese nimuhangize ubwenge. Uravuze ngo duhuje urugo. Muhuje ubugoryi we. Shagenda, shagenda. Genda nawe musafuriya musaza, tuze niyo voka yanyu. Umwavoka araburana neza, ubwo nawe.